amahoro bavandimwe bagenzi b'Imana ibyishimo kuramba ndetse no kurama ibyo umuntu abifurije nge mwumva nk'ibisanzwe nera isirabizi mu kiganiro cy'urubuga rw'imikino tugiye kubagezaho sasa uyu munsi ku itariki nk'iyi munsi nk'uyu birakaze transfer mu Rwanda ziracura ibintu ziravuza ubuhuha birakomeye cyane. Rayon Sports yikojeje mu baturanyi hirya hangahe bazaniramo umudefense ukomeye kurya amakipe yose azakoraho ewana ukabona no umudefense w'ibihe byose bya Rayon Sports pe. Ikipe y'Epiara nayo iri mu bintu byo gushakisha kubitiriza hirya hino. Imyigire hino mba kubita amakuru ashyushye cyane cyambe no gukora share, subscribe, comment wana tugakomeza tubihera ibintu bimeze neza bishyushye. Amakuru mbazaniye uyu munsi arashyushye cyane wana kabisa. Umuntu babyasabye ngo abanza seseri nda nabanza areba ibyari byo abone kuza kubatamo ibintu bifatika kandi mwese mwizera. Rayon Sports tuyihereho yikojeje hirya ha mu baturanyi muri Tanzania gushakiramo umudefense ukinira Young African. Nubwo amazina atarajya hanze ariko ni umudefense ukina kuri kabiri ya Yanga, irashaka kumuzana ikamuterika muri Rayon Sports ikomeye ewana. Noneho hagati n'inyuma bigahinduka urutare. Rayon Sports rero yagiye gutya ifata telefone ihamagara Majariwa iramubwira ati rero muvandimwe twarabanye icirishe ni rwose wigendere mu mahoro yawe ntacyo utaduhaye ntacyo utatugejejeho. Rayon Sports ifata kandi ga telefone yikoza kwa gasogira hamagara irakubaganira ngo ati mwaduha nkuba na Maka basi tukareba ko yatwatakirizamu agafatanya na Petit Score bareyo benshi mwemera nk'umwana wanyu. Rayon Sports rero rongera ufata ga telefone neza irakubitira cambu iragenda kugira mu Misiri ushakirayo Petit ukiri mutoya w'imyaka 16 umve kuna kaze muri championnat iwabo afite ibitego 17 kandi ni umumediateri akina kuri nimero 6 ashobora kuzaba kumbuza onana mwabuze ashobora kuzaba kumbuza abadefanseri nigize kubona baryama hasi bacenzwe na onana ashobora kuzaba kumbuza umuwinga mwabuze wakinaga 11 onana wiriyo sombe onana. Aperi rero nyamukandagira mu kibuga kipe y'ishyoronge hariya aho yitoreza twateruye kamera zacu tuziterika yo tugusangira y'abana bagera muri 4 bazamutse mu ntare. Aperi FC ishobora kuba igiye kurokirita abana ikuye mu ntare ibintu bitari bisanzweho iri guhereza abana chance zo kugira ngo bakine matche baze mu ikipe nkuru niba itazabateza muri Marine nk'ibisanzwe nka ba Sandesure nka bari aba Cameroon yakuye hanze muri Zanzibar biragoranye cyane kugira tuzabone icyo aba bana bazakora kizaruta cyaba Kategea niba batazacika intege. Gusa biragora kuzamuka mu ikipe nk'iriya ukiri umwana kugira ngo wisange mu ikipe biragoranye cyane. Twinyabije rero iburasirazuba mu karere ka Nyagatare abenshi murahazi cyane bimaze iminsi bibereyeyo na gahoma munwa. Ikipe ya Marine yahuriyeyo n'uruva gusenya bayiteraga igitego kimwe ku busa. Ikipe ya Sunrise mwese yigize kujya ku isoko muri uyu mwaka turangije imurika nigurisha by'abakinnyi bajyaga hanze bose ndakeka yarabatwaye. Nta kipe ishobora kuba yari ifite umwataka watsinze ibitego byinshi muri shampiyona yari irangiye ni Sunrise. Niyihe kipe yari ifite umuzamu mwiza muri sezo yari irangiye ni Sunrise. Ariko ubu ngubu tuvugana amarira ni yose agahinda ni kose abakinnyi barakomanga basaba gusohoka abandi bari gusaba za leta ngo bagende bimeze nabi cyane.
umukinnyi wa mbere ushobora kuba ari gusaba uruhushya rwo gusohoka mwese muzi umukinnyi bita mukogo rya Robert uyu mukinnyi tumugarukaho kenshi kuko ni umuhanga uyu mugande kabisa afite amacenga afite buri kimwe arakora kabisa umutoza we rero ari kuvuga ati nge nk'umugande n'abagande bose barimo hano ndumva twafatanya tukamanukana n'ikipe tukongera tukayizamura mu cyiciro cya mbere ariko biragoranye biragoranye kubona ikipe imanukanya abakinnyi nka bariya kandi ari ikipe ifite atake ngenderwaho muri iki gihugu cyacu twese twemera yuko ari ikipe ikomeye ikipe y'ubukombe twegereye umukunzi wayo cyane aratuganiriza tubwire agahinda aho gaturuka tubwira yuko Sunrise muri iyi shampiyona yacu mwese murabizi ibintu byo gutanga amanota ibikingo byabaye tubirebesha amaso tukabyumvisha amatwi tukabyitarutsa tukabyihorera ariko icyo nzi cyo neza cyo Sunrise nanjye mu maso yanjye mu mboni zanjye narebye kure nsanga Sunrise zize ubusa cyane zize guhinduranya abatoza zize kutumvikana n'abatoza cyane abakinnyi yuko ba mbere bo ntibigeze bumvikana n'umutoza mutekereze ko muri Sunrise arimo mu mediateur mwese muzi wakinaga muri Kiyovu Sport ya Kiyovu Sport arushwaga inota rimwe na APR ikageraho ngaho ikarushwa ibitego na APR bira amahoro Vincent mwese muzi nk'umu mediateur ukomeye tekereze ko Sunrise ifite mediateur irimo Kaungarewo nkumva ni mediateur ifite abantu babansiye bakomeye kabisa ariko biragoranye kumva isuye mu cyiciro cya kabiri ya bana barihanganye basubiye ku mabere inyana zasubiye munsi yazanye nawe barakama nta kibazo ariko agahinda ni kenshi cyane mu bafana ni ukwihangana kipe impanuka mutabitekereje ariko bisaba gutegura twinyabije hirya ha rero muri Kiyovu Sport ikipe ya hano ku mumena amakuru dukuramo indani nuko Karim Naya irekuje igiye gushaka undi mu perezida uyiyobora ikaba igiye gufata perezida wa board wari uriho kipe ya Kiyovu Sport ibuza abantu wayiyobora nka Yevenari wo tuvuga andi makuru ava indani nuko agiye kuyobora ikipe ya polisi igiye gusohoka zindi transferi zari zisigaye cyane rero mushobora kuba mwese mukumbuye mukeneye no kumva se polisi iri kuri he soko polisi iri gushaka abaye bakinnyi nk'ikipe izasohokera igihugu polisi ihagaze kuwuhe mwanya ishaka abakinnyi bashobora kuzayifasha igiye hanze polisi byayo ntago bicecetse nabyo uretse ko umuntu aba yagiye acukumbura hirya no hino polisi yagiye hara i Burundi muri Vitaro ikuzanirayo umwataka ariko amazina narajya hanze ndakubwira ngo umwataka wa Vitaro hamagarwa mu ngamba mu rugamba rwose polisi igiye kumwibikaho ikibura cya nyuma no gusinya polisi yacu iri kujya Uganda igashakisha andi makuru nkeka neza ko nzayabaha neza mu gihe cya transfer ni mu minsi mike ya kabisa mukomeze mukoreshe ya subscribe and comment turabakunda cyane ciao mwumva ganeri sanga ibisanzwe.